amatara aranyenye retsa gusigira rabashije yishobora kuba yaka ariko abatara amatara cyane ngo yakaburo kuburyo naza kipe za tarinyota bakinira bigoye ninjoro arotwa namwe yagacinya yo kumumena ayo kumumena ngo byo ngo aragaragara ayo mu bugesera aranyenyeretse akarere karasaba kugura amatara agaragara neza yaka uburyo bahemba bakinye bananiwe guhemba bakinye amatara buriya ntitubikoreza umutwaro kazu ko nabonye babategereje ko byose biva mu biganza bya nyakubaho nabo ubwo badashaka kugira icyo bikorera kubanza ubanza amakipe babasuzuga abaturere tutabaha agaciro none si niba bubaka imihanda bakubaka ibintu bihenze bananirwa gushyira amatara ubwo bategereje ko byose bikorwa remezo akarere karabikora ntabwo rero kananirwa amatara basubabonye imihanda inyamata itarimo kubakwa itarimo gushyirwamo kaburimbo urumva rero nabyo byagenda n'amatara ibyo bituma ngibyo bya stade rwose reka tubiterekeye akadomo tubatege iminsi so indi nkuru tubafitiye ni y'umutoza uherukaga gutandukana na Gasogi yitwa Ahmed Adel yamaze kumvikana na Musanze agarutse gusimbura uwitwa Frank Auna Ahmed Adel bavuga ko ibyangombwa by'ibi ntibavuga ko afite ntuza ntabwo ari we ngo yapirate ntabwo ari we twaranamuhamaga ndumva twaramuhamagaye twarakoresheje ijwi ryiwe avuga ko Adel ntabwo ari we bibeshye ahubwo avuga ko wafite ibyangombwa ni nayo mpamvu agarutse ariko agenda agiranye ikibazo cy'izi champion arayizi urabyuka ko agenda agiranye ibibazo n'ubuyobozi ba ekipe ya Gasogi bapfiki ku ari byo batumvikana yari atarapigwa cyane ariko ari byo batumvikana rwose donc na mutoza na Frank Auna na Musanze batandukana ikipe muzanye hano navuga ko muri iki kipe ntuye navuga ko ikipe itibeshye amafoto kuri YouTube cyane murabona urumva ikintu bapfuye nibo byibuka aba barabona abantu batajya bavugirwamo cyane si wewe nyine hari Eradi Ad urakoze cyane bapfuye maripangu bapfu buryo yari nyabakinyo urabyizi ko yaje ahita afata akimu wa mwana wo muri vision abari wagira ati tirere maripanga ajya hanze bigera ubwo abafana batangira kurimba muri stade urabyuka ko navuze hano ko nigeze guhura na Mutabaruka umuvugizi w'abafana ba ekipe ya Gasogi arambwira ati muvugisha ukuri arambwira ati reka ngo inkuru yo mu nda yise muvugisha ukuri uyu mutoza aratugoye aratunaniye wabyumviye ko abafana baririmbye maripangu ubwo rero ati ntiyumva ikipe ni yabafana niba umutoza atumva ubwo mu nda yise na umenye uburyo inkuru yitwara yarabimbwe Mutabaruka atwara babiri bivuze ngo aba barabu nibagarutse muri Musanze kazungu kimwe mu bintu byatumye avamo nuko ba Trump bivangaga mu mikorere bampangiraga ari oya ntabwo ariho yatumye agenda nacyo kirimo uyu mugabo yagiye muri covid bamuhagarikiye umushahara ndabyibuka twaravuganye nari sinakoraga ngo ariko ngitwa namuhaye interview no kuvuga ngo Musanze yahagaritse imishahara y'abakinnyi yakase imishahara uyu ngo yarabyanga none baramubwira bati kubyanze uragira ngo bigende bite aravuga ati jyewe nimureke tuganire twicare ku meza mu mpemba y'umwarimu ndimo yose noneho dusesa amasezerano nigende umugabo nuko yagiye ntabwo ibyo kuvangwa nari mbizi ntigeze abimbwira Musanze burya nicyo kintu nese sigeze sijyanye ntuza ariko yagiye kubera ikibazo cyo gushaka kumukata umushahara niba umugaruye tubabwira hakiri kare uyimubwira ngo kinisha kanaka uyimubwira ngo urabona abarabu niko bateye abo baruri hoshi uzi ukuntu niyo mpamvu ubona wazabakoresha imyitozo navuga ati ya Murandi ndabona kwiri kubanza ubwo ni we uva ngo Murandi ntajya abanza n'urugero ko njye narababwiye nti mbona Amurani yakirana na n'uyu ari muri polisi vale ngiye ku bwanjye navuze mbona Musanze kwiri gukinisha abakaseri babiri ujya imbere yabo sinzi yaba pazo yabo murundi mushya waje ariko ashobora kuza akavuga ati Valerie pembeni ego ibyo kuba babanzagamo byo simbizi ngiye ndeba mu myitozo mbona uri hasi kandi nkabona abuceshe wa mugani wawe ari uri hejuru ari ukina ari umwe ibyo ushaka ni ufitinga muri sisteme yanjye ni ufitinga mu mikinire yanjye ubwo musaza rero tubibabwira hakiri kare babimenye ni mubwire ngo kinisha kanaka iyo mpamvu uyu munsi ubona Ben Musa niyo mpamvu ubona Ben Musa muri APR warakubwira ngo kuba witwa Mugunga Kavani Matador simbireba nge ndashaka uyu ubwo ni umuvugiramo ni nka kwa kundi kwa Adiri ntabwo byo kuvuga ngo uramuvugiramo ngo uramubwira ngo bishoboka bivuze ngo kuri Musanze kuba muzanye no mutoza ni mwiza simu ni Ariteta na Pepo ni mwiza simu ariko muzanye umuntu ufite personality yo kuvuga ngo ni ngiye Arsenal yatwaye FA Cup
kwa sikema bakina imbarwa yes umva kazu Arteta arabirukanye ibyo kuvuga ngo Trump byo kuvuga ngo Osmanov nabandi batandukanye ngo muraza kumubwira ngo isingo uyu nongo twe ngo turabona ngo yeriwe waba mwiza ibyo mubishyire pembeni mumenye ibijyanye na administration mumenye ibijyanye n'imiyoborere n'imihembere ariko ibijyanye na technique mubiharira umutoza mwe muzacunganwe nawe kucyo bitikereza irita nabivugiye kuri mikoro abantu barampinga narabwiye umuntu bita uyu mutoza w'umunyakenya agiye butazagaruka kubera ikibazo cyo kumwivangira muri squad no gushaka kumupangira cyagoza ubuyobozi w'ikipe ashobora kuintervena muntu n'uko yari ndigurwa ry'abakire ariko ibintu byo gutoza oya abayobozi b'amakipe mugiye kure yabyo pe ibyo iyo ndwara iba muri Bugesera kwa Hitimana Claude cyo kintu uracyumva iturabwira Musanze kugura abakinnyi umuyobozi w'ikipe yemerewe kuba yakwintervena yajya mu kwa kugira ngo ibyo yego abatoza bajya bakora amafuti ashingiye ku makosa y'umutoza ashingiye ku mutoza ku makosa y'umutoza bayarakoze ariko coaching gutoza kuvuga ngo kwari nyacumi n'umwe ngo nakine kubera ko wenda ari inshuti yego ari umuhungu w'umu agent w'inshuti yawe aya icyakabiri ntari busige turahita tunagikura mu nzira abantu bimusanze uyu mutoza naba sinze ariko ntabwo yumva ikinyarwanda ariko afite aba manager afite manager witwa Ibrahim wa undi wari team manager wa Musanze niwe manager we Ibra biroroshye kumugarura Ibra Kadabra rero inama nkugira nabandi batwumva dufite ikibazo cy'abatoza bungirije muri champion Rwanda babanyarwanda ahabwo ikibazo naho ni ikibazo gikomeye ku rwego rw'umuzanye itima arungirizwa na kuko uyu mutoza numuzana agakora hari Jiriberi wabazamu ahasanzu umaze imyaka agakora hari umutoza nyandwi na Jafet Jafet ni team manager wese umutoza Jafet yagiye gutoza kubera ko nta wundi bari bafite urumva team manager urumva itima agakora nujya mu yandi makipe urasanga ari abatoza bungirije baraho bihishaho ariko ni bapanyapuriza batari ku rwego rwo kungiriza urumva barapuriza kazu nta kindi kintu bakora kubera iki sinakubwiye ko muri Bugesera bigeze gutunga umutoza akajya mu bati wori maneko uri maneko batunze umutoza mukuru se batunze umutoza wungirije ntabwo batunze umwe mu batoza baraho akabashinzwe gutwara icyo bita makuru no kunesha byari se Etienne ataraza se ashaka kuba ari nari reka tureke gutuma abantu babura kazi tube tubyihoreye oya ntawe tuvuze izina ntabwo ari Jabir ntituvuze izina ntarambirwa iyo kosa ntiyari kora urumva Jabir akiri umupira Jabir za Etenseri nuzizengurukamo urasanga harimo abatoza baba baraho bajya namakuru bapanyapuriza akaba abasista nabo twari dukwiye kubaho umwanya urumva kazu nabo twagahereye uyu munsi ahubwo dukeneye gucambuwa ahubwo urumva mbere yuko tuzenguruke mu makipe burya kimwe mu bintu binaniza muri Twitter tubihuza biroroshye amakipe 16 sibyo duhere mu ntara mugiye no mutubwira abatoza mu gihe na bamwe ntabwo twa ni tubitinda bazi bose Sunrise niyo ngirije Sunrise yitwa Vedaste wayimanuye hari n'undi witwa Kanavaro Kanavaro arungirije ariko hari undi wayimanuye ndamuzi w'igikara uriya ntushaka kumunyeganyeza none se ku rwego suko seninga mukunze yitima ntabwo ari kusenga mukuru yamawe n'ubuyobozi ariko nuvuga ngo n'ubuyobozi uriya mutoza buriya mutoza bakora akazi kabiri arasaidi ya kubutoza ariko aba ari n'umutoza ugice cy'ubuyobozi ntibijya bisigana ikipe ni yakomera rero ntibishoboka kwamagana n'indo yongirije ni Romami we aremerita ariko hari mundi basanzemo witwa Ngoni abo ni babura witwa Ngoni ndera utari na Rumesha ariko harundi na uburaho w'ubuyobozi abo ubundi babagomba kujya deze mu division team espoir ninde espoir hari uwo bita Euradi urumva si umva dore umuntu unyandikiye ati umutoza wungirije Seninga uri uhari nyine ni umwe mu bantu bepfira arambwiye ati akora na telefone akomunikana n'ubuyobozi sibyo nakubwiye urabona namubwiye yanze sibyo nakubwiye yewe iyi lisiti sinayemeraga espoir hari uwo bita Euradi n'umutoza w'abazamu bakubwira ko burya ariko nibo bantu bafata icyemezo umutoza w'abazamu wamusanze wakwire kwaguma Gervais nuyise imyaka amaze Gilbert niyi yakoze iki ni igitima yazamuye uwe muzamuse mbwira umuzamu umwe uvuga ngo Gilbert yakoze nta muzamu n'umwe musanze ariko kumva ngo umutoza w'abazamu hano wamusanze ariko nukurikirana amakuru barakubwira batari mu bantu nabo bapuriza uyu munsi Emede Zire Ndanda hano abana abapuriza babakunda kubi niba Ndanda nta kipe afite Gilbert agira ikipe Ndanda nabitekereza cyari mutoya Ndanda afite imbaraga zitanga urugero rw'abantu hari ibi abaha none se Gilbert yagurugero gute kuri ya myaka
mutoza mwiza w'abazamu n'utanga n'urugero umva itima mujye mu yandi makipe ndabazi bose ariko ndanda tumujyane Musanze Rutsiro oya ndanda no kujya mu wongereye Rutsiro kandi ndanda ari umutoza ikipe y'igihugu ahubwo aya mavubi ikipe nkuru nari kukibaza ari muhire nibagiwe amavubi makuru nta mutoza w'abazamu wifata mugabo ufite akazi muri PR muri katoze muri PR afite akazi fata ndizeye Medezere ndanda kubera impamvu ebyiri impamvu ya mbere ndanda ararusha experience mu mashino mu mudihara rusha umuntu bita mugabo yaba gukina muri carrière yaramurushije yaba gutoza toje Senjo imyaka irenga 10 yaba donc ibintu byose uretse mugabo nani wamukurikira abatoza abanyezamu hano mu Rwanda bazakora inama muri ibi gihe kuko nta bazamu ari kudukorera abazamu twari dufite mu myaka nk'itatu abakimeza nabo abazamu bashize.